None se mo Kapiteni Tambura, muvuze ko ibyo bavuga kuri izo ngingo ebyiri ko ari ibinyoma. Ndagira ngo ubanze wongere udusobanurire, kuko ubushize watubwiye ko FRN na Rumikwa ari imwe. None se bavuga ko bari muri FRN? Ariko Chantal Mutega, umunyamakuru wo kuri RTV Musare, yavuze ko FRN yabahaye amapeti abasirikare nawe ubwe. None ndagira ngo menye ubu FRN zabaye ebyiri, kuko no muri icyo kiganiro twabonye ibindi birango. Ibyo bintu bimeze gute? Ikibazo cyiza rwose, nk'uko nabibabwiye FRN ni imwe kuva yashingwa kugeza n'ubu. Iyo tuvuze ko ingabo za FRN zitarimo ibice bibiri, nuko FRN ari umutwe wa gisirikare ufite ubuyobozi, ufite imitwe ya gisirikare ahantu hatandukanye, haba muri Karehe na Masisi, haba muri Hewa Bora, haba no muri Nyungwe n'ahandi. Kandi kuva muri 2018 aho hose habarizwaga ingabo za FRN, n'ubu rero niho zikibarizwa, nta cyahindutse. Icyo ni kimwe. Ikindi, birango bya FRN ntibyigeze bihinduka, ndetse n'ibitangazamakuru byayo ntibyahindutse. Muri FRN icyabayeho nuko muri 2022 twirukanye muri CNRD Ubwiyunge, no muri FRN wahoze ayobora FRN Habimana Hamada. Ni ukuvuga ngo muri CNRD Ubwiyunge no muri FRN Harumikwa ibi byose byabereye rimwe. Habimana Hamada arirukanwa, n'uwahoze ari umunyamakuru kuri radio televiziyo Ubwiyunge wayoboraga na komisiyo y'imibereho myiza ariwe Chantal Mutega, kubera amakosa n'ibyaha bakoze, abose barirukanwe. Ibyaha rero birimo ubugambanyi, ndetse bakurikirana na bamwe mu basirikare bake n'abanyapolitike bake. Kandi ibyo ni ibisanzwe muri za organization zose. Iyo umunyamuryango akoze ibyaha bigenwa n'itegeko bagenderaho ko bihanishwa kwirukanwa, arirukanwa. Hari ababaho rero ari ba Rwiziringa cyane, bene abo baba babona intego bari bafite yo gusenya, bavumbu itaragerwaho, bagashaka gukomeza guteza urujijo. Ni ukuvuga ngo intego yabo babonye ko bavumbu itaragerwaho, bashaka uburyo bateza urujijo kugira ngo bayobye abadasobanukiwe. Ntekereza rero ko CNRD Ubwiyunge FRN imaze kumenyekana henshi ku buryo ibyo barimo ntacyo bizabafasha. Kandi guhindura ibirango, kuko na YouTube yabafungiye gukoresha ibirango bya CNRD Ubwiyunge, ibi YouTube yarabifunze ko bakoresha ibirango bya CNRD Ubwiyunge FRN, ntacyo bizabamarira. Mu birango byabo bikiri igitabo gaseka bashyize mu idarapo ijambo CNRD. Ni bya bindi by'imbwa yiyambitse uruhu rw'intama, kuko abatabizi bomva intama imoka bakavuga ngo iri ni ishyano, ariko ababizi baravuga ngo aba ni babandi bacurangira abahetsi. None se kwandikaho CNRD bisobanura se ko uba utwaye intarumikwa n'intwarane ukazijyana aho uri? Ibyo aba ari cya kirondwe cyumiye ku ruhu, inkarariwe kera, inkarariwe zamani. Icyo navuga nuko ibirango byo muri CNRD Ubwiyunge na FRN ni bya bindi yahoranye kuva kera. Ibindi muzabona azaba ari iby'abatekamutwe bafite umugambi mubisha. Ikindi, ingabo za FRN ibiniro byazo birazwi aho biherereye. Abo nabo rero bazabwira abanyarwanda ibirindiro by'ingabo zabo aho biri. Kandi nkavuga ko FRN ni imwe, ntihinduka, ifite umugaba mukuru wayo ariwe General Jeva Antoine, naho Habimana Hamada yarirukanywe nk'umugambanyi muri FRN. Ibyo avuga rero cyangwa akora biramwangaja we nabo bari kumwe, ntabwo byangaja FRN intarumikwa. Nongere mbisubiremo, biramwangaja we nabo bari kumwe, ntabwo byangaja FRN intarumikwa. Murakoze cyane.